z'umuziki, namwe mwese mukurikiye mbanje kubasuhuza amahoro n'imigisha abane namwe. Amazina yanjye nitwa Bimenyimana Innocent, nkaba ndi umurezi w'isomo ry'imbonezamubano ndetse n'ubugeni. Nk'uko mubibona aha ngaha rero, tukaba tugiye kwigana isomo ry'umuziki. Isomo ry'umuziki aho uzabasha kugira ubumenyi bw'ibanze bugufasha kuba wagira igikorwa runaka ukora ku muziki, haba mu kuririmba, haba mu gucuranga ndetse no mu bindi bikorwa byose bijyanye n'umuziki. Ntabwo njya muri byinshi cyane, reka ngushe ku ngingo dutangire igikorwa cyacu cy'isomo. Gusambira byose mbanje gusaba kukanda hariya handitse subscribe ndetse ukanakora na share kugira ngo isomo ryacu cyangwa se imyigire yacu ikomeze gutera imbere ibasha kugera ku bantu batandukanye. Rero mbere byose tujye kubanza dusobanukirwe ese umuziki ni iki. Umuntu akubaje ngo umuziki ni iki, wamubwira wiki? Baza mugenzi wawe uti umuziki ni iki. Hanyuma rero hano baratubwira bati music is a group of sounds which are suitable to the listener. In this definition, we have two important words. Cyangwa se muri ubusobanuro buri aha ngaha dufitemo amagambo abiri y'ingenzi. Ayo magambo ni ayahe? Ni ayakurikira. Dufitemo sounds, hagiramo na listener. Hari amajwi, hari n'ubuyumvu. Hano muri isi dutuye tubasha kumva amajwi atandukanye. Ayo majwi ariko nubwo tuyumva ntabwo ariko yose tuba tuyishimiye. Amajwi y'umuziki umuntu yumva abasha kugira ute kuyishimira. Niyo mpamvu rero aha ngaha batubwira bati music, umuziki ni urwunge rw'amajwi aryoheye amatwi y'uwumva. Amagambo make rero, umuziki uryohera amatwi y'umuntu wumva ayo majwi. Umuziki utandukanye n'urusaku. Urusaku iyo umuntu akumvise agira gute? Agahunga. Ariko indirimbo cyangwa se amajwi y'umuziki, iyo umuntu yumvise akaririmbo keza aragenda hariya akagira gute? Akakumva. Why? Because that sound is suitable to his ear, cyangwa se iryo jwi riryoheye amatwi yiwe. Kugira ngo rero ayo majwi aryohe atandukanye n'urusaku, hari iki? Hari ibigomba kugira ute kuyaranga. Umuntu ashobora kuririmba ukumva ntabwo ibintu aririmba rwose biryoheye amatwi yawe, ariko undi akaririmba ukifuza kuba wagumana nawe. Kubera iki? Ni uko wa muntu uri kuririmba ukumva wifuje kugumana nawe bitewe n'uburyo arimo araririmba neza, ni uko hari amahame aba yubahiriza agenga umuziki. Noneho wa muntu uririmba ukumva ntabwo ibintu aririmba ameze neza, hari amahame aba atubahirije, cyangwa se hari ibintu runaka biranga umuziki aba atagize gute yubahirije. Reka turebe rero ibyo bintu biranga iki umuziki. Characteristics of music. Ibiranga iki umuziki? Tone is the first characteristic of music that we are going to understand now. Tone is a quality of musical sound. A quality of musical sound. Ijwi ry'umuziki riba rigiye rifite icyo bita karite cyangwa se imiterere runaka y'iryo jwi. Urugero, hamwe n'amatwi yawe utega amatwi wumve. Ndafata kano ka conduct, ntabwo ari inkoni, yitwa conduct. Nkubite kuri aka kantu. Wumvise? Niba wateze amatwi neza urahita usobanukirwa tone icyo ari cyo. Ngira ngo ukurikije uburyo utu dukoresho dukoresheje twagiye tuvuga, buriya buryo butandukanye ni icyo bita tone.
none dufata urugero ibikoresho by'umuziki. Iyo wumvise uburyo piano ivuga, ukumva uburyo gitari ivuga, ukumva uburyo flute cyangwa se umwirongi ivuga, ukumva uburyo saxophone ivuga, ukumva uburyo violin ivuga, wumva bivuga mu buryo butandukanye. Kuri kuntu bigira amajwi atandukanye rero icyo bita tone. Tone. Turebe tempo. Tempo is the speed of music. Speed. Important word in this definition is speed. Cyangwa se umuvuduko. Tempo ni umuvuduko w'umuziki. Ushaka umuntu aririmba bukeya ndakaririmba. Agenda gake ndakaririmba yihuta. Fate urugero. Reka twige muzika, reka twige muzika, reka twige muzika. Urumva umuvuduko ndi gukoresha icyo bita tempo. Niyo waba ucuranga igikoresho cy'umuziki, ushaka kugicuranga ugenda gakeya cyangwa se ugenda wihuta. Tempo rero nayo ni imwe muri karakteristike y'umuziki. Tempo is measured in number of beats per minute. Tempo ipima mu nshuro za beat ziba tuba dufite mu munota umwe. Cyo twita BPM. Bivuze ngo beat per minute. One beat. Equals 1 second. Beat imwe ingana n'isegonda rimwe. Bivuze ngo niba indirimbo yacu ifite tempo 60 BPM. Bivuze ngo umunota umwe izabikubise inshuro 60. Yungo itandatu. Turebe cyo kwita melody. Melody is the tune of sound. Tune of sound. This is very, very important in music. Melody. A song or music which has the good melody is appreciated more than the one which has not the good melody. Magamachi indirimbo ifite melody nziza abantu barayikunda cyane kuruta indirimbo idafite melody itari nziza. Melody ni ingenzi muki mu muziki. Melody ni iki? Twavuga ko melody ni uburyo ijwi urikoresha, uburyo utona, uburyo utona. Ushaka gufata wenda nk'urugero, fate nk'urugero, reka twige muzika. Reka twige muzika. Urumva amagambo reka twige muzika basha kuyaha melodi nziza ituma umuntu wese usumva uwo muziki agira ute aryoherwa melodi. Hanyuma rero isomo ryacu tugiye kuba turaga cyangwa tuzakomeza ubutaha gusambira byose tugiye kubaza icyo bita nk'umuweke cyangwa se umukoro. Umukoro igiye kubaha ni uwo kugira ute gushakira izindi characteristics ziranga umuziki cyangwa se ibindi bintu cyangwa se ibyo twakita amahame aranga iki umuziki. Explain other characteristics of music. Ndabashimiye cyane, Imana ibane namwe. Mwibuke gukanda kuri subscribe ndetse mukore na share kugira ngo ikiganiro cyacu cyangwa se imyigire yacu igumye itere imbere.